mbese igihe n'ibidashoboka nihe werekeza? hari aho niho wijandika muri byacitse ubwoba maze ukaba wahitamo gukemura ibyo bintu mu mbaraga zawe bwite, cyangwa ukomeza gutuza hamwe no gukomera no kureba uko wabikemura ku giti cyawe? mbese Imana yaba yibagirwa ako kaga waba urimo? inkuru ivuga muri Daniyeli igice cya 2 ibumbatiye ibyo byose tumaze kuvuga haruguru. kandi rero bitegetswe ko Daniyeli asubiza umwami Nebukadinezari ibidashoboka yamusabaga. umwami yarose inzozi zidasanzwe, ariko muri icyo gitondo arazibagirwa. yatekerezaga ko ari ingenzi cyane, niyo mpamvu yasabye abanyabwenge bose kumubwira izo nzozi n'icyo zisobanuye. mu gihe bananiye, umwami yari yaciye iteka ko bose bagomba kwicwa, kandi iryo tegeko Daniyeli na bagenzi batatu ryarabarebaga. icyari gikomeye Nebukadinezari ni ukuba umwami watekerezaga ko ari umwana w'Imana. kubw'ibyo rero inzozi zose zavuga nk'ubutumwa bwihariye buvuye kuri izo mana ngo ukurikize. rero kwibagirwa ibyo yabwiwe byari igisebo n'igitutsi kuri izo mana. yagombaga kwitegura ingaruka zikomeye cyane. iyi nkuru itangira n'inkuru igira iti Nebukadinezari yarose inzozi. yego yazirose mu ijoro, ariko akomeza kuzibagirwa bukeye. ngira ngo murabizi iyo urose kandi uzi ko ari ibintu byiza warose, wari kwabyuka mu gitondo ngo ubibwire umuntu, ntubashe kuzibuka, ubone n'ubwo ubuzima bwawe bwaba ari zo bushingiyeho. wowe cyangwa njye ntitubasha kugira uko twagera ku banyabwenge b'isi ngo badusobanurire ibyo bintu bifite agaciro kuri twe, ariko umwami w'Uburundi we yarabikoze. yari afite abanyabwenge batandukanye bo gutoranywamo ababoneye. nuko muri ayo majune umwami yabahamagaye bose. abashyitsi baravuye muri Egiputa bari abahanga mu gusobanura ibihishwe. abashyitsi bavuga iby'ahazaza bwo kujugunya umwijima w'inkoko hasi bakareba icyo bisa uko kimeze. hari n'abapfumu bari baravuye impande n'impande bakoraga neza iby'ubupfumu bwabo. kandi hari n'abakarudaya bari abahanga mu bumenyi bwo gusoma iby'inyenyeri. igitangaje ni ururimi iki gice cyanditswemo. mu mpinduka abo banyabwenge batangira kuvuga, batangirira ku Giheburayo, ururimi rw'abantu b'Imana Yehova, bakajya mu rurimi rw'Urunyaramaya, ururimi mpuzamahanga rwakoreshwaga mu bucuruzi no muri diplomasi. mu yandi magambo, iki si igice kivugwa n'abantu b'Imana bavuga mu ruhande rwabo gusa, ahubwo ni ikintu gikeneye kuganirwaho ku rwego mpuzamahanga rw'isi ngo abantu bose bahabwe amahirwe yo kugisobanukirwa. ayo mayoberane yashyiriweho kuturinda kubihuza n'Imana yo kuri iyo nkomoko y'iyi nkuru, kandi n'umuburo kuri twe aba ariho mu ruhurirane rwa politiki mpuzamahanga igezweho, ko atariho tuzabonera ibisubizo byacu. igihe abanyabwenge banga gusobanurirwa umwami, nibwo nyuma Daniyeli yasabye guhabwa amahirwe. nuko nyuma y'ijoro asenga ari maso hamwe na bagenzi be, Daniyeli yaje kwereka inzozi zisa n'iz'umwami, inzozi z'igishushanyo kinini gikozwe mu byuma bitandukanye cyaje kugwirwa n'ibuye rikomeye kirajanjagurika. ikinyuranye n'iby'icyo gishushanyo cyashushanyaga imbaraga z'abantu mu mateka yabo, dufite ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuye intoki z'umuntu. bivuze ko Imana ntiyabikoze, kandi ingaruka zabaye isenywa ry'inyokomuntu yose byagezeho. byagiteye rero gutumurikira mu muyaga nk'ivu. ibi bihura neza n'ibyanditswe muri Zaburi igice cya 1, aho umuntu agaragazwa wenyine nk'ibiti byatewe mu myobo iruhande rw'umugezi ngo bihashinge imizi bikomere, kandi bikomeze kubika no guhunika ibyiza bituruka bitabasha gukura ku butaka bwumagaye. ibihabanye n'ibi ni uko abagome be bazajugunywa hanze, aho bazabarizwa bagarutswe n'ibyo bakoze bibabaje. mu yandi magambo, umurimo w'Imana kuri twe urenze kure tw'abantu boroheje tugerageza kwikiza ubwacu mu buryo bwose bwo kwivana mu bidashoboka bitugose.
iri somo rirasobanutse kuri twe. Niba twibwira ko dushobora guhangana na buri mbogamizi yose ubuzima butujyanamo no kugerageza guhangana nabyo ubwenge bwacu, tuzahura n'akaga gakomeye niba tutabyiteguye. Ntidukeneye gushyirwa ahababaje binyuze mu guteraganwa muri icyo gihe. Igihe duhuye n'ibidashoboka, Imana yonyine niyo ishobora kubikemura byose. Rero ikeneye ko tuyigira nyambere, tukayihamagara, tukayitabaza bidaturutse ku bwoba badukangishije nk'uburyo bwa nyuma bwo kuyisenga. Ni igihe cyo gushaka Uwiteka, ni igihe cyo kwiyegurira Imana kandi tumaramaje, kuko Imana ifite imbaraga n'ubwiza butagereranywa ku bayiganyira, ku bayitakira. Daniyeli na bagenzi be niko byagenze, bagombaga kwicwa ariko Imana ibahagararaho kuko nabo bayihagazeho. Nawe rero komera ku Mana, ihishura ibihishwe, yisenge utitirije kandi ukomeje. Humura, ntizagutererana mu izina rya Yesu. Amen.